Haleluya, haleluya, Yesu ashimwe cyane bene data, Imana y'amahoro ihabwa icyubahiro cyane, nizere ko yabarinze, nanjye yarandinze, izina ryayo nirishyirwe hejuru, ni Pasiteri Marie Thérèse ngarutse kuvuga Imana. Ijambo nyamukuru ry'uyu munsi riravuga ngo kuki abantu barushijeho gushayisha no gukerensa umurimo Kristo yakoze wo gucungura umuntu. Uhereye kera umuntu ari mu mugambi w'Imana, kandi Imana yamuremye imukunze, imwifuriza ibyiza, yifuza kubana nawe kuko umuntu aremye mu ishusho y'Imana. Mbese yari Imana n'umwana, umubyeyi n'umwana we. Ninde muri twe wabyara umwana ntamwifurize ibyiza, ntamwifurize kugubwa neza ndetse n'intsinzi mu buzima? Imana itugirire neza. Iyo ugiye mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Luka igice cya 11 uhereye ku murongo wa 9 kugera ku wa 13, reka tuhasome twumve icyo hatubwira. Haranditse ngo, nanjye ndababwira nti musabe muzahabwa, mushake muzabona, mukomange ku rugi muzakingurirwa, kuko umuntu wese usaba ahabwa, ushatse abona, n'ukomanga agakingurirwa. Mbese ninde muri mwe ufite umwana yamusaba umutsima akamuha ibuye, cyangwa ifi akamuha inzoka, cyangwa yamusaba igi akamuha sikorupiyo? None se ko muzi guha abana banyu ibyiza kandi muri babi, so wo mu ijuru ntazarushaho rwose guha umwuka wera abamumusabye? Imana itugirire neza cyane. Hano nifashishije ingamiya iri ku mucanga kandi ku nyanja. Murabona umuntu ari kuyizanira utwatsi kugira ngo irye. Imana yacu itugirire neza, nawe ayitaho kuko imugirira umumaro w'uburyo butandukanye. Ingamiya ni ikiremwa Imana yaremye kugira ngo gifashe abantu mu buryo bwa taransiporo, mu buryo bwo kubatwara bagiye ahantu runaka. Ariko kandi nacyo gifite umuruho utangaje. Reba nawe uko cyicaye hariya, cyangwa se navuga ngo kibaye nk'ikiryamye. Ni ukuvuga ngo iyo kibonye umuntu aje kucyurira, yurira cyicaye kuriya, hanyuma kigahaguruka kikamutwara, kikamugeza aho ashaka, hanyuma akavaho, yavaho, cyashaka kikiyicarira kikiruhukira kuriya, cyashaka kigahagarara gitegereje ko hari undi muntu uza kugitwara. Hano ku nyanja ho rero, iyi ni bizinesi y'abantu. Barakizana, bazana ingamiya bakayitegura nk'uko mubona iteguye, hanyuma umuntu akaza yagenda urugendo rw'amafaranga angana gutya, biterwa n'amafaranga afite, uburyo angana. Ashobora kugenda urugendo rurerure cyangwa se akagenda rugufi. Bashobora no kuguha umwumvo wo kugendaho gusa nta mafaranga ubahaye, kugira ngo wumve uko bimera. Ariko uko biri kose, iyo umuntu arebye uburyo ibaho iyi ngamiya, uritegereza ukabona yararushye, ifite umuruho ukabije cyane. Kuko iyo igiye guheka ntivuga ngo uyu ni munini, uyu ni mutoya, umunini araza akayijyaho, umutoya araza akayijyaho, uremereye araza akayijyaho, uworoshye araza akayijyaho. Yemwe hari n'igihe bajya ari babiri, ntabwo ijya ivuga iti ariko murangora murandushya, cyangwa se ngo uvuge ngo ndaremerewe, cyangwa se ngo ivuge ngo izuba riranyishe, cyangwa se ngo ivuge ngo umunaniro uranyishe,
cyangwa se ngo ivuge ngo inzara iranyishe. Itegereza uko bayitegetse, bayigaburira, batayigaburira, bayinaniza, batayinaniza, mbese umuruho wayo ni ukubona iva mu kiraro, yarangiza ikabona barayishoreye, igeze hano ku nyanja, ikazongera kubona bayicyuye, bayigirira ikigongwe, bakayiha utwo kurya. Reba nawe uwo muntu utuntu ari kuyizanira ngo irye. Mu by'ukuri reba umuruho igizeho gufasha abantu, urebe n'utuntu ayizaniye. Imana yacu itugirire neza. Reba nawe ihorana ikiziriko mu ijosi, bakayikurura bakayijyana aho bashatse, bakayigarura, nuko umuruho wayo ikawuturutsa bukeye ikawugeza bwije, ikajya yajya kuruhuka. Imana itugirire neza cyane. Wavuga ute se ingamiya ihuriye he no kutubwira ibyerekeranye n'abantu bakerensa umurimo Kristo yasize akoze wo gucungura umwana w'umuntu? Reka tugende mu gitabo cy'umubwiriza, ni ibice bibiri, uhereye ku murongo wa 18 ukageza ku murongo wa 26. Reka dusome mu izina rya Yesu. Haranditse ngo, maze nanga imiruho yanjye yose naruhiye munsi y'ijuru, kuko nzayisigira umuntu uzansimbura. Kandi ninde uzi yuko azaba umunyabwenge cyangwa umupfapfa? Nyamara azategeka imirimo yanjye yose nakoze, ngaragarizamo ubwenge munsi y'ijuru. Ibyo nabyo ni ubusa. Nicyo cyatumye nisubiramo, ngahebya umutima wanjye ku miruho yanjye yose naruhiye munsi y'ijuru, kuko habaho umuntu ukorana ubwenge no kumenya n'ubuhanga, nyamara azabisigira utabiruhiye bibe umurage we. Ibyo nabyo ni ubusa, ni bibi bikomeye. None se umuntu akura iki mu miruho ye yose no mu by'umutima we washishikariye munsi y'ijuru? Kuko iminsi ye yose ari agahinda, n'imiruho ye ari ishavu, ndetse na nijoro umutima we nturuhuka. Ibyo nabyo ni ubusa. Nta kigirira umuntu akamaro kiruta kurya no kunywa no kunezeresha ubugingo bwe ibyiza bituruka mu miruho ye. Nabonye yuko ibyo nabyo biva mu kuboko kw'Imana. None se ninde wabasha kurya no kwinezeza akandusha? Kuko unezeza Imana ari we iha ubwenge no kumenya n'umunezero, ariko umunyabyaha imuha umuruho ngo asarure arunde, abone ibyo guha unezeza Imana. Ibyo nabyo ni ubusa, ni nko kwiruka inyuma y'umuyaga. Iyi miruho yatangiye uhereye igihe umuntu yacumuraga, nibwo Imana yamubwiye ngo noneho rero uzongera kubona icyo kurya wiyushya akuya, kandi uzororoka urushye, uzabyara urushye. Imana imuha umuruho uhereye uwo munsi, atangira icyo gihe aruha agoka, nuko umuntu abona imiruho n'imihati mu buzima bwe, kandi atari ko Imana yari yarabipanze mbere na mbere. Kandi n'ibiri mu isi nabyo bitangira kugorwa ku bw'icyaha cy'umwana w'umuntu. Ku bw'icyaha cy'umwana w'umuntu n'ingamiya nayo yabihombeyemo, ndetse n'ibindi byose biriho byabihombeyemo ku bw'icyaha cy'umuntu yakoze. Ibintu byose bitangira kuruha nuko. Ariko ikintu gikomeye Imana yakoze ibonye iyo miruho, ishaka kudutandukanya n'inyamaswa, nuko iravuga iti, reka noneho ubwo bigenze gutya, habayeho kugwa k'umwana w'umuntu, turebe uburyo tumucungura. Nuko ngo Imana ikora inama mu ijuru kugira ngo irebe uwacungura umuntu
iyi miruho umuntu aruha mu isi izagira iherezo, ye kuzarangira umuntu arushye mu isi ngo azaruhe no mu ijuru. Nicyo cyatumye Yesu Kristo afata umwanya ukomeye wo gutekereza ku gucungura umuntu, ngo nuko ngo abona igitabo cyari kibumbye gifatanishije ibimenyetso, ngo nuko ngo aragifata arangije arakibumbura, yemera kubabara imibabaro yari yanditse muri icyo gitabo kugira ngo acungure umwana w'umuntu. Ngiki cyo turusha ibisimba, byo ntabwo byacunguwe, ariko umwana w'umuntu we yacungujwe amaraso y'igiciro. Imana itugirire neza cyane. Ariko ikibabaje muri ibyo ni uko uyu munsi abantu bari kubaho nk'abatarigeze bacungurwa, abantu bariho kubaho nk'abatarigeze bagirirwa ubuntu n'imbabazi, abantu bariho nk'abadashaka kwakira igitambo Kristo yatanze kugira ngo umwana w'umuntu imibabaro n'imiruho aruhira mu isi namara gupfa azayiruhuke, kuko ijuru ryo nta nubwo azarigeramo, uzaba ari umunyabyaha. Imana itugirire neza cyane. Nazanye ingamiya kugira ngo ikwereke imiruho iruha, noneho uyigereranye n'iyo umwana w'umuntu aruha, uhereye mu gitondo ukageza nimugoroba. Urebye amavi cyangwa se hariya iriya ngamiya yicaje, usanga harakobotse nta n'akoya kahamera, usanga hameze nabi cyane. Ni nako umwana w'umuntu akoboka akagokera mu isi, ariko umubwiriza yatubwiye ngo yamara kugoka ngo ibyo yaruhiye, ibyo yavunikiye, ibyo yagokeye, usibye kurya no kunywa ikiya kibishoboye, ngo ubundi ngo abisigire uzamusimbura. Ngo kandi ikintu kiba kibabaje, ngo ntaba azi neza yuko uzamusimbura byibuze azaba ari umunyabwenge, ku buryo atazabikoramo ubupfapfa. Imana itugirire neza. Tujya tubona imiryango, umubyeyi akava mu muryango agasiga abana, akabasigira ubutunzi bwinshi, ubutunzi buhambaye. Mu kanya gato nk'ako guhumbya ba bana, kuko batazi imvune ababyeyi bagize kugira ngo iriya mitungo iboneke, imitungo bagatangira kuyaya, imitungo bagatangira kuyishayishamo, imitungo bagatangira kuyinezezamo, imitungo bakayitera inyoni. Mu kanya gato nk'ako guhumbya ya mitungo cyangwa bwa butunzi ababyeyi baruhiye imyaka n'imyaniko, b'abana bakabukerensa cyangwa bakabupfusha ubusa mu kanya gatoya nk'ako guhumbya. Nuko imiruho n'imihati ababyeyi barushye, abantu bakajya bavuga bati cyoye nimurebe ba bana bo kwa runaka n'imitungo babasigiye, dore basigaye basabiriza, kandi ise yari yarakoze ibyagombaga kubatunga imyaka n'imyaka. Imana itugirire neza. Niho umubwiriza yavuze ati ntabwo nzi neza yuko uzansimbura ibyo bikaba umurage we, azaba ari umunyabwenge, akabasha kubibungabunga, akamenya yuko nabiruhiye. Imana itugirire neza cyane. Aravuga ati rero ibyo nabyo kuba narabiruhiye bikazasigarwamo n'utarabiruhiye akabikoramo ubupfapfa n'iby'ubugoryi n'ibindi, ibyo nabyo ni ubusa. Aravuga ngo none se ubu ngubu umuntu mu miruho ye akuramo iki mu by'ukuri? Akuramo iki munsi y'ijuru? Aravuga ati iminsi yose ye iba yuzuye agahinda, iba yuzuye imiruho, iba ari ishavu, ngo ndetse na nijoro umutima we nturuhuka, ahora atekereza ejo nzajya gukora ibi, ejo bizagenda gutya, ejo nzakora ibi. Umutima nturuhuke, umubiri nturuhuke, nuko iherezo rye rikagera
yarangiza akagenda akabisiga, ababyaya bakabyaya, ababipfusha ubusa bakabipfusha ubusa, nuko iherezo rye ku isi rikaba iryo ngiryo. Ariko arongera akavuga ati nyamara ati uwaba umunyabwenge, umunyabwenge ni uwanezeza Imana. Ati umuntu unezeza Imana niwe Imana iha ubwenge no kumenya n'umunezero. Imana itugirire neza. Ngo ariko umunyabyaha we ngo Imana imuha kuruha umuruho, agasarura arunda, hanyuma ibyo yasaruye arunda akazabiha umuntu unezeza Imana. Uko niko Imana yabigennye. Abanezeza Imana bungukira ku banyabyaha, kuko abanyabyaha bahita vuba kandi bagenda ni ukuri ntaho basa n'aho bagiye, kuko baba bagiye guhanwa aho kugira ngo bagende kuzabona ibyiza. Imana itugirire neza cyane. Reka dusubire ku ijambo ry'Imana mu gitabo cy'Umubwiriza ku murongo wa 20 haranditse ngo nicyo cyatumye nisubiramo ngahebya umutima wanjye ku miruho yanjye yose naruhiye munsi y'ijuru, kuko habaho umuntu ukorana ubwenge no kumenya n'ubuhanga, nyamara azabisigira utabiruhiye bibe umurage we. Imana itugirire neza cyane. Kristo nawe arebye imirimo dukorera mu isi, arebye imiruho turuha, arebye agahinda, arebye intimba, arebye imvune, arebye amagorwa duhura nayo turi muri iyi si, aravuga ati nyamara nubwo bari kugoka kuriya, iherezo ryabo nta n'irihari, ni iherezo ribi ritazagira icyo ribamarira. Umuntu wabayeho wese akazarangirira muri Gehinomu. Aravuga ati hoya, ntabwo ariko bikwiriye kumera. Nubwo bahanwe igihano gikomeye cyo kuruhira mu isi, ariko birakwiriye yuko ngenda nkabasanga, unyemera nkamucungura, uwizera nkamucungura, ubugingo bwe bugacungurwa. Igihe kikazagera nubwo azaruhira mu isi, ariko akazaruhuka, kuruhuka guhoraho iteka ryose, akazaruhukira muri paradizo y'Imana, akazaruhukira mu buntu bw'Imana, akazaruhukira mu mbabazi z'Imana. Nimwibuke cya gisambo ku musaraba, Yesu amaze kukibwira ngo mu kanya turaba turi kumwe muri paradizo. Umva, cyari igisambo, cyari ikijura, cyaribaga, cyaricaga, cyakoraga amabi, cyari cyarakoze amabi, cyari cyararuhije abantu, cyari cyararajije abantu badasinziriye, cyari cyarabarajije abantu rwa ntambi. Ariko mu kanya gato nk'ako guhumbya, Imana yacu itugirire neza, ibyo cyakoze byose biribagirana kubw'ijambo yavuze kuri Kristo. Aravuga ngo uyu nguyu nta cyaha yakoze, ngo twebwe turi abanyabyaha. Yemera ibyaha, aravuga ati twebwe turi abanyabyaha, none ntugira n'isoni zo kurenganya umukiranutsi utarigeze gukora icyaha. Imana itugirire neza. Aravuga ngo databuja mwami, uzanyibuke nugera mu gihugu cyawe cyo mu ijuru, nugera mu ijuru uzanyibuke. Nuko Kristo aramubwira ati nta nubwo biri butinde, ahubwo mu kanya gato turaba turi kumwe muri paradizo y'Imana. Haleluya. Imana ishimwe. Icyo ni cyo Kristo cyamuzanye, ni ukugira ngo abari bararushye, abari baragowe, abari barabaye akabarore, akahebwe, babone paradizo y'Imana, babone ubugingo mu kanya gato, babone ubuzima burambye. Nicyo cyari cyaramuzanye. Ariko dore ikibabaje nuko ku musaraba hari umuntu wabonye paradizo, ariko undi akerensa ubuntu bw'Imana yari agiriwe abambanywe n'umwami, aramutuka ngo ikize natwe udukize.
Yesu aramureba aravuga ati niba wari umenye uwo mubambanywe ntabwo wakagombye kuvuga iryo jambo, ariko ngo ahindukirira uvuze neza amwemerera paradizo. ni ukuvuga ngo ku musaraba hagabaniye abantu babiri, umwe yagabanya ubugingo undi agabana gihenomu. Imana itugirire neza. Ni nako imiruho turuha hano mu isi, ibyo tugokera, ibyo turuhira bishobora kutwerekeza muri gihenomu cyangwa se bikatushyira mu buzima burambye, ari bwo buzima buhoraho, ari bwo bugingo buhoraho. Imana yacu ishimwe cyane. Ibyo biza iyo twubashye Imana tukanga icyaha n'igisa nacyo, tukirinda, tukizera amaraso Kristo yamennye ku musaraba, tukizera gucungurwa, tukizera igikorwa yasize akoze. Ariko twavuze ngo mbese kuki abantu bari gukerensa uyu munsi igikorwa Kristo yasize akoze? Ese mu bakerensa icyo gikorwa cyo gucungura umuntu we ntabwo urimo? Imana igufashe, niba urimo igukure mu bakerensa umurimo Kristo yakoze, ahubwo igushyire mu bubaha uriya murimo, bakawakira ukabagirira umumaro, bakawugenderamo, bakawugira akabando, bicumba mu bunyerezi, bicumba nijoro, bicumba ku zuba ryinshi, akabando bagendesha mu makuba no mu byago. Imana itugirire neza cyane. Ku isi rero turiho turi abantu babiri, umwe ni ukerensa iby'Imana, undi ni uwubaha Imana. Nagira ngo urebe muri aba bantu babiri igice urimo ni ikihe? Ni icy'umuntu wubaha Imana cyangwa se ni icy'abakerensa iby'Imana? Imana ikwiteho cyane, nanjye nyiteho. Umunsi wa Pentekote usohoye, ngo abigishwa bari mu cyumba cyo hejuru bikingiranye bafite ubwoba, ngo ariko umwuka wera amaze kubageramo barakingura, barasohoka, baza hanze kuvuga ubutumwa. I Yerusalemu ngo hari indushyi, navuga ngo zari indushyi zihora zicuragana kuri uriya munsi wa Pentekote zijya i Yerusalemu gusenga. Ari abanyadini bagenda gutya gusa, batazi ibyo kwizera, batazi ibyo kubaha Imana. Kandi bamwe muri bo harimo abari baragize uruhare mu kwica Yesu, bamwe muri bo harimo abari baragize uruhare mu kumukomera, bamwe muri bo harimo abari baragize uruhare mu kuvuga ngo mubambe, babwira Pilato ngo mubambe. Bamwe muri bo harimo abari baravuze bati ecyoye, none se nawe barakujyana barakubamba, nawe urapfa kandi warazuraga abantu. Bamwe muri bo harimo abamubazaga ngo ubutware bwawe bukomora. Abo bose bari bahari, ariko ngo umwuka wera bagezemo, ngo Petero ababwira amagambo, ngo ayo magambo abacumita mu mitima, ngo barangije baravuga ngo none tugire gute? Imana yacu ishimwe cyane. Reka twumve uko Petero yabashubije bamubajije ngo tugire gute. Ibyakozwe n'intumwa ibice 2 umurongo wa 37 yaranditse ngo aba bantu bumvise ibyo bibacumita mu mitima, nuko babaza Petero n'izindi ntumwa bati bagabo bene data, mbese tugire dute? Petero arabasubiza ati nimwihane, umuntu wese muri mwe abatizwe mu izina rya Yesu Kristo ngo mubone kubabarirwa ibyaha byanyu, kandi namwe muzahabwe iyi mpano y'umwuka wera, kuko isezerano ari iryanyu n'abana banyu n'abari kure bose abazahamagarwa n'Umwami Imana yacu. Amen. Aba babajije ngo mbese tugire dute, ni ba bandi bari barimo guseka intumwa,
bavuga ngo zasinzihira, bavuga ngo mbese bariya bari mu biki. Ni nabo ijambo ry'Imana rimaze kubageramo, bahindukiye baravuga bati tugire gute? Ngo kandi icyo gihe koko amaze kubabwira icyo gukora, ngo abantu barahindutse barahindukira, ngo barihana bemera kubatizwa, ngo abantu bangana n'ibihumbi 3, abagabo 3,000 ngo bemera kwizera Kristo. Ariko iyo bavuze ngo 3,000, icyo gihe babaraga abagabo gusa. Tuvuze wenda abagore n'abakobwa wenda bari bahari, wasanga 3,000 birenga. Nuko itorero riratangira. Imana itugirire neza. Nyamara baje bari gukerensa ibya Kristo, baje mu idini rya Kiyuda, ariko Kristo abafatira aho ngaho, kuko yari yarabwiye intumwa ngo murindire. Yari azi neza ko kuri uriya munsi ariho umurimo we uzatangira mu isi. Imana itugirire neza. Ese uyu munsi uri gukerensa iby'Imana gute? Uyu munsi uri gukerensa iby'itorero gute? Uyu munsi uri gukerensa ibya Kristo gute? Menya ngo mu isi turi babiri, mu Rwanda turi abantu babiri, abakerensa ibya Kristo n'abubaha Kristo. Ni uko nguko turi. Nuzenguruka isi ni uko abantu bameze, kuko hariho ubugingo n'urupfu, kandi ababikerensa baragana urupfu, ariko abubaha Imana baragana kuzahabwa ijuru, gukingurirwa ijuru. Imana itugirire neza. Nagira ngo uyu munsi utekereze, wibaze, mbese uyu munsi ndi kuruhira iki? Nimara kuruha imiruho yanjye nyirangije hano mu isi, ibyo naruhiye ko bizaribwa n'abatarabiruhiye, ariko se byibuze muri iyo miruho yose, byibuze nakuyemo kubaha Kristo, icyo kikazanjyana kikamperekeza, kubaha Imana bikanshorera, bikangeza mu rurembo Siyoni. Imana ikavuga ngo uwo ninduje, nuko abamarayika bakavuga ngo ni runaka, bakavuga izina ryawe, nuko Imana ikavuga iti ngwino mu munezero wa shobuja. Kristo akavuga ati ngwino mu munezero wa shobuja, ti kuko uri mu isi wahuye n'imiruho n'imihati, ariko urabyihanganira, ukomeza kunyizera, ukomeza kunyemera. Niyo mpamvu nanjye ngiye kukugororera, kuko nanjye wakoze ibyo nashakaga. Imana itugirire neza cyane rero. Kristo yaje gusohoza amategeko n'ibyasezeranijwe, kugira ngo tuzabone ubugingo buhoraho. Niryo sezerano ryo kumutanga. Imana yagira ngo yongere twireherezeho, kuko Kristo niwe wacunguriye Imana Data abantu batari bamwe, bavuga indimi zitandukanye, b'amoko atandukanye. Nuko twese aduhuriza hamwe mu itorero riri mu ibanga, rya rindi ritagaragara, ritaboneshwa amaso y'abantu. Nubwo duhurira mu madini atandukanye, ariko mu buryo bw'ibanga ry'Imana turi mu itorero rimwe, ari ryo torero rya Kristo. None wowe uhagaze ute uyu munsi? Mbese ntago urimo urwanya Kristo, ukarwanya n'umurimo yasize akoze? Ntago waba urwanya Kristo ugakerensa n'amaraso yamennye? Ntago waba urwanya Imana ugakerensa n'igitambo Kristo yatanze rimwe, kimwe gusa, gikiza abantu ibyaha? Imana ikugirire neza, nanjye ingirire neza. Harimo n'abiyitirira Kristo, bagakoresha izina rya Kristo, ariko bari gukorera umwanzi Satani. Abo ngabo barimo baraboneka hirya no hino, akaba ari umwajenti wa Satani, ukorera mu nsengero, ukorera hanze y'insengero. Yemwe bajenti ba Satani, nimusigeho, kuko
umuriro urabategereje. Ariko niba uyu munsi mwari mwumvise mukihana, uyu munsi ntabwo mwagirwaho n'urubanza. Imana itugirire neza cyane. Wabishaka cyangwa utabishaka, Imana nimucisha bugufi, ni ukuvuga ngo uko waba umeze kose uri mu isi, nta kintu na kimwe wakangisha Imana, kuko turi abantu b'igihe gitoya, kandi icyo gihe nacyo cyuzuye imiruho n'imihati. Icyari kidukwiriye ni ukwiyinira, tukihana, tukizera, hanyuma Imana ikazatwishyira nta kizinga. Imiruho yawe waruhiye mu isi byibuze ikazavamo umusaruro, ariko nutizera Imana uzasarura kubora. Imana itugirire neza. Iri jambo ni iryawe nanjye n'abandi bazaza hanyuma yacu. Ariko kuki abantu bakomeje gukerensa umurimo Kristo yasize akoze wo gucungura umuntu? Andika muri komantere kugira ngo tubashe gusobanukirwa, tubashe no gusobanurira abandi impamvu nyamukuru itera ibyo ngibyo.